Tugiye guteka zimwe mu mboga umuntu yakwifashisha igihe ari mu rugendo rwo kugabanya ibiro. Ya, katubanzemo amavuta rero. Ah, sorry, tubanzemo amavuta. Urashya bebe hamwe n'agakobwa kanjye ahangaha. Nshyizemo olive oil just in case ushaka ko wumva utarya ibiryo bitarimo amavuta. Nshyizemo ka olive oil, hanyuma ngashyiramo karoti. Ntabwo ushyiramo menshi, nyinshi, ugendeye ngo iziri ngo amavuta ari bukore. Ntabwo ushyiramo menshi, ntabwo olive oil igombera kuba myinshi, kuko simbizi, ifite ukuntu itubuka. Shyiramo gakeya kakabyara byinshi. Ya, rero iyo umaze gushyiramo karoti, tugiye gushyiramo courgette.